Uraho neza nshuti zacu. Mbaye ikaze mu gice cya karindwi cy'inkuru yitwa Ihurizo. Roseline yirukira mu cyumba cy'umugabo we. Amugeze iruhande apfukama imbere yararira cyane ababaye ati: "Ndakwinginze mukunzi, ntabwo nigeze nguca inyuma pe. Ibyo nakubwiye ntabwo byari byo. Ndakwinginze nyizera wumve ibyo nkubwira. Nibyo koko rimwe na rimwe mba numva mfite irungu kubera ko budahari nuko butari romantike, ariko ndarahira ko nta wundi mugabo uzi ubwambure bwanjye atari wowe. David, ndakwinginze ntunsige, ntagufite nta buzima." David ati: "Roseline, mva mu maso. Mbwira impamvu imwe nakwizera ibyo uvuga. Kuki wipimishije se utambwiye niba ntacyo wikeka? Mbwira, kubera iki wabimpishe? Uyobewe ko tumaze igihe tugerageza kubyara undi mwana kuva Debbie yagira imyaka ibiri. Ntabwo yari kuba ari inkuru nziza yo kumbwira se? Kubera iki wabyihereranye se?" Rose ati: oya ni ukuri. Ntabwo nigeze mpanga kubiguhisha. Nari mfite gahunda yo kubikubwira n'ubundi. Mbabarira nakwitwayeho nabi ijoro ryatambutse." David niko guhita amwiye akamubwira ati: "Ndabyumva, ntabwo witeguye kumbwira ukuri. Ntabwo rero nakwihanganira kurera umwana wabyaranye n'undi mugabo mpari. Genda undeke Roseline, genda ntararakara cyane nkakora ibidakorwa." Roseline yongera kumwinginga ati: "Ngirira imbabazi mukunzi wanjye, ndakwinginze nyizera. Nta wundi muntu mfite utari wowe. Nuramuka unsize koko ubu nzabaho nte ntagufite." Akomeza kurira. Amarira yakomeza gusa n'atagaragara mu maso ya David wari wamaze gufata umwanzuro ntakuka. Agenda yerekeza ku cyumba cya Debbie, akubitana nawe asohoka mu cyumba. Debbie ati: "Bite papa, mama ari he?" David aramusubiza ati: "Ni byiza Debbie, waraye neza se? Mama wawe ari muri salo. Genda ujye mu cyumba wambare, ngiye kugenda kandi nawe turajyana." Debbie n'amatsiko menshi ati: "Turajyana hehe papa? Na mama turajyana se?" David ati: "Uya mwana wa, warasigara ku rugo. Ntabwo twasiga urugo rwonyine kandi nawe azajya ajya ku kazi." Debbie: "None se papa, ku ishuri bizagenda gute?" David: "Ibyo ntubigireho ikibazo Debbie, papa wawe azabyitaho. Genda wibrose, wambare ubundi unywe icyayi." Debbie yiruka ajya muri salo aho papa we yamubwiye ko ariho mama we ari. Avuga cyane ati: "Mama, mama, papa agiye kunjyana hehe?" Gusa yarinze ahagera atamubona. Roseline acyumva ijwi ry'umwana we wazaga avuga cyane, yahise asohoka mbere y'uko amugeraho. Yumvaga bidakwiriye ko umwana yamubona yarize ndetse n'amaso yatukuye. Debbie arakomeza ati: "Mama, uri hehe?" Akomeza kumuhamagara abonye atamubonye asubira mu cyumba kureba papa we. Roseline yagiye yiruka yerekeza ku rusengero. Yashakaga kubonana na pasiteri mbere y'uko amateraniro atangira. Yagendaga ahamagara nimero ya pasiteri buri kanya ariko nticemo. Byasaga naho pasiteri yayijimije. Nimero ya mama pasiteri yo yacagamo ariko ntayifate. Ahita afata moto ngo imugeze ku rusengero byihuse. Yari yizeye ko umuntu umugabo we yakumva ari pasiteri Daniel wenyine gusa. Yumvaga ko namara kubiganiriza pasiteri Daniel birakemuka kuko ari buhita amufasha umugabo we. Muri Texas, Elise n'umukobwa we Daniel bari bicaye bareba televiziyo. Daniel araterura abwira nyina ati: "Mama, tuzongera kubonana na papa ryari? Nkumbuye kuba ndi kumwe na papa cyane." Elise: "Ntabwo mbizi mwana wa. Urabizi se akunda kuba ahuze cyane. Nta gahunda afite yo kuza hano muri Texas kudusura rero." Daniel: "None se twebwe twazagiye kumwirebera mama? Ndamukumbuye cyane. Nkumbuye kuba ndi kumwe nawe. Buri gihe iyo mbonye abandi bana b'inshuti zanjye bari kumwe na ba papa wabo, mba numva mbabaye kubera ko uwanjye tutari kumwe." Elise: "Okay. Urumva ushaka gusubira mu Rwanda?" Daniel: "Yego mama." Elise:
nta kibazo. Ariko uri kugora mama. Ariko nta kibazo tuzajyayo tumusura ubundi tugaruke muri Texas. Daniel. Oh mama. Kubera iki tuzahita tugaruka se? Kuki tutagumana ngo dukomeze tubane nka Sharon n'ababyeyi be? Eris ahita ahaguruka agenda ameze nk'uri kwitaba telefone ati aro abivuga azamuka esikariye zerekeza mu cyumba cye. Daniel araseka arangije ahamagara mama we ati mama mu by'ukuri uri kwitaba telefone cyangwa uri kugira ngo unyirengagize? Reba hano icyo mfite. Eris arebye agwa mu kantu amera nk'ikigoryi yumva asebye. Debbie yari afite bateri ya telefone ye. Yari yayikuye muri telefone ubwo bari bari kureba televiziyo. Ati ngwino hano wakana we. Roseline yageze ku rusengero kubitana na pasiteri aribwo akihagera. Yiruka amusanga amutekerereza ibyabaye byose hagati ye n'umugabo we. Ati ndakwinginze mfasha pasiteri. Ni wowe muntu nzi wamuhagarika kuva mu rugo. Fasha abashe kunyumva pasiteri. Namuhamagaye inshuro nyinshi ariko yanze no kunyitaba noneho. Pasiteri ati humura tuza ro. Ikibazo kiraza gukemuka. Reka muhamagare. Pasiteri yahise ahamagara David ako kanya. Gusa David ntiyamwitabye. Igacama ariko ikarinda icika atitabye. Pasiteri abibonye atyo niko kubwira Rose ati urabizi Roseline, wowe subira mu rugo rwawe. Mu minota mike ndahita nza ngukurikiye. Wakoze ikosa rikomeye cyane. Kubera icyo utangishije inama mbere y'uko ibintu bigera aha ngaha hose. Wakabaye waragiye kugisha inama abazobereye mu by'ingo aho kugira ngo ujye gushakira ibyishimo ku mugabo utari uwawe. Hagati aho humura, ndavugisha David. Kandi biraza gukemuka mu izina rya Yesu ndabyizeye. Rosette, amen na pasteur. Ahita agenda. Akimara kugenda pasiteri yakiriye ubutumwa bugufi kuri telefoni ye buturutse kwa David. Bugira buti. Mbabarire ntabwo nakwitabye. Ntiwigore umvugisha ku bijyanye na Rose sa. Nkeneye kuva mu rugo nonaha hato ntaza kwitwara nabi. Ndaza kukuvugisha mu nyuma. Rose yageze mu rugo asanga David na Debbie bagiye. Ashakisha mu nzu yose byibura ngo arebe ko yabona Debbie cyangwa kumva ijwi rye. Araheba. Yifuza ko byibura ibiri kumaho byaba ari inzozi mbi ziri burangire agakanguka. Agerageza guhamagara umugabo we kenshi nanone ariko aramwihorera. Rose wari unaniwe cyane kubera kurara adasinziriye, guhangayika no kutarya. Noneho yumva abuze icyo akora neza neza. Yicara hasi mu ruganiriro rw'inzu ye ararira amarira yo kwicuza ibiri kumubaho byose. Nibyo koko burya umuntu amenya agaciro k'icyo afite amaze kukibura. Kandi nyuma y'Imana umuryango ni buri kimwe. Roseline ibyo byose nibwo yari ari kubisobanukirwa. Ku rundi ruhande, Dr. Mike yavuye ku ivuriro ku cyumweru mu gitondo amaze kuvura abantu bake. Yumva agashonje ahitamo kujya muri resitora yari iri hafi aho ngo arebe icyo yarya. Agikubita amaso David na Debbie binjira muri resitora yari arimo, gukomeza kurya ibyo yari yatumye biramunanira. Bari baje aho David agira ngo arebe ko Debbie hari icyo yarya kuko bari bavuye mu rugo nkweye icyayi cyonyine. We yumvaga kurya atabikeneye kuko apeti yari yagiye. Mike agikubita amaso Debbie yahise amera nk'utizeye ibyo amaso ye yari ari kubona. Niko gucira icyayi yari amaze gusomaho ati what? Abivuga asakuza cyane. Uburyo abantu bose bari bari muri iyo resitora bahise bamuhanga amaso bibaza icyo abaye. Arakomeza ati ibise bibaho Daniel mu Rwanda. Ahita ahaguruka ku kanya basanga aho bari bahagaze ati bite wa mugabo we? Uri gukora iki n'umukobwa wanjye? David ngo abyumva arumirwa. Amureba nk'umusazi. David akomeza kumwitegereza guhera ku musatsi kugeza ku birenge ati ibyo uvuga urabizi neza sa? Nuhe mwana uri kuvuga? Wasinze sa ahubwo? Uyu mukobwa ni uwanjye. Mike nawe ati Daniela ntabwo uri kubona papa?
Ninjewe papa wawe ndi hano. Uri gukora iki n'uyu mugabo? Mama wawe se ahubwo ari he? Elise ari hehe? Debi nk'umwana muto utaruzi ibyo uwo mugabo ari kuvuga ati ntabwo nitwa Daniela nitwa Debi. Kugeza ubwo abantu bose bari bari muri iyo resitora ndetse n'abayikoramo bari bari kureba ibiri kujya mbere hagati ya Mike, David ndetse na Debi. Mike afata ukundi kuboko kwa Debi kutari gufashwe na David ati gute ufite umwana wanjye wa mugabo we? Kuva ryari ufite umwana wanjye ntabizi. David ahita avuga cyane ati sekirite, ndabona uyu mugabo ashobora kuba yanyweye inzoga nyinshi pe. Bamwe mu bantu bari aho bafata Debi akaboko bamwambura Mike wari wamufashe. Bidatinze abasekirite bahise binjira bati aha habaye iki? Hataragira usubiza, telefone ya David birasonye. Yari nimero atazi yari imuhamagaye. Arayirengagiza yegera ba basekirite ati uyu mugabo mureba ari kwita umwana wanjye uwe kandi akamwita Daniela mu gihe umwana wanjye yitwa Debi. Abasekirite begera Debi baramubaza bati witwa nde umwana? Arabasubiza ati nitwa Debi. Barongera bati muri aba bagabo bombi papa wawe ni uwuhe? Debi atunga urutoki David abereka ko ari West. Umwe muri ba basekirite abaza Mike ati niko wa mugabo we, gihamya ufite igaragaza ko uyu mwana ari uwawe ni iyihe? Mike areba nk'uwo bicanze. Ikintu kimwe yari yizeye neza nuko Daniela atamuyoberwa amubonye. Bakundaga kuvugana mu buryo bwa video call. Baheruka kubona n'imbona nk'ubone Daniela afite imyaka 6 ubwo yari yagiye kubasura we na mama we muri Texas. Hari hashize imyaka 2. Kuva icyo gihe bavugana kuri telefoni no mu buryo bw'amashusho gusa. Niko kwibaza mu mutima ati ubuse kubera iki ari guhakana ko ntarese? Akomeza kubyibaza ariko ntabona igisubizo. Abasekirite bakomeje kubona ntacyo abasubiza, barongorerana bati uyu mugabo ashobora kuba yasinze cyangwa akaba afite akabazo mu mutwe. Hagati aho telefoni ya David yari yakomeje gusona. Ageze aho afata umwanzuro wo kuyita bakeka ko wenda yaba ari umwe mu bakiriya be. Akimara kwita abo wari uri kumuhamagara ati aro David, ni Evelyn umuturanyi wawe. Ijwi ryasaga n'irifite ubwoba. Arakomeza ati nyuzi wawe mvuye gusenga ngo nsuhuze Roseline ariko nsanze aryamye hasi muri sala atari guhumeka neza. Bango kurebe. Maze akanya ngerageza kumuhungiza ariko ntacyo biri gutanga. Evelyn abivuga asa n'urira kubera ubwoba. David ngo abyumva ati ngo nguki umugore wanjye? Yesu we! Asunika Mike amukura mu nzira ye. Afata Debi aramukomeza agenda yihuta. Mike abirukaho binjira mu modoka nawe yinjira mu ye arabakurikira. Agenda yibaza ati kuba uyu mugabo ari kumwe na Daniela agomba no kubaza aho Elizabeth ari. Ese Elise yaba yarashatse undi mugabo simbimenye? Yaba se ari Elise babonye aryamye hasi kuri sima? Ngomba kuhigerera nkareba ariko. Agenda yibereye muri ibyo bitekerezo. Bidatinze David yageze iwe. Araparika asohoka yihuta cyane. Debi yiruka akurikira se. Nyuma y'akanya nk'ako guhumbya, indi modoka ibirahageze iparika inyuma y'iya David. Wari uyitwaye asohokamo. David arahindukira ngo arebe uwo muntu uje uwo ari we. Abona ni wa mugabo bari bari kumwe muri resitora. Abona nta wundi mwanya afite wo kugirana nawe ibibazo. Afata umukobwa w'akaboko binjira mu nzu. Evelyn yari akiri mu nzu abategereje ariko yabuze amahoro. Abona isaha n'isaha Roseline yanapfa. David abonye umugore waryamye hasi yumva amugiriye impuhwe. Yicuza icyatumye amusiga. Amarira amuzenga mu maso aca bugufi ngo yumve ko agihumeka. Yumva aracyarimo umwuka ati Imana ishimwe. Aramuterura amusohora mu nzu. Amuteruye yibuka ubukwe bwabo n'icyo gihe yaherukiraga kumuterura. Ahita abona ukuntu ataba hafi y'umugore we nk'uko bikwiriye ati Mana mfasha ni ukuri ntapfe. Arahindukira areba Evelyn ati Evelyn ndagusabye ugumane na Debi kugeza ngarutse sibyo?
Yuverine na Marirati, nta kibazo. Bageze hanze basanga Mayika akihahagaze. Mayika agikubita amaso Rose ati, "Oh mana yanjye, Roseline, ndarota cyangwa uyu ni umugore wawe?" Abirukaho bagiye kugera ku modoka. David ati, "Mva mu maso wa mugabo we." Mu kanya gashize bavugaga ko umwana wanjye ari uwawe. None uri kuvuga ko n'umugore wanjye umuzi? Genda vuba ntararakara ngahamagara polisi. Nta mwanya ngufitiye. Mike ati, "Ndagusabye ntubikore. Ndamuzi uyu mudamu. Mama we yazanywe ku bitaro nkoreraho mu cyumweru gishize yakoze aksida. Ni njyewe wamuvuye ndi umuganga. Ni ikihe kibazo yagize?" David ati, "Koko se, ngaho se ndebera ikibazo yagize niba uri umuganga." Mike ati, "Muryamishe hasi ndebe." David aramuryamisha, nuko Mike yumva uko umutima we utera. Ati, "Akeneye ubutabazi bwihuse, munkurikire nonaha." Bose binjira mu modoka zabo berekeza kuri Fountain Hospital. Roseline ahita ashyirwa muri ijanse. Umutima we wari uri kurushaho gucika intege. Mike akora uko ashoboye kose ngo arebe ko yatabara ubuzima bwe. David yari yasigaye hanze ategereje ko Dr. asohoka avuye kuvura umugore we. Akomeza gusenga asaba Imana gutabara umugore we ati, "Mana ndakwinginze ntutuma apfa." Akomeza kugenda agenda kuri reception, ageze aharicara yumva n'umunaniro ari wose. Atangira kwibuka ukuntu yamenyanye na Roseline, yibuka igihe yamusabaga ko yazamubera umugore n'ukuntu babanye mu bukene ubuzima bwose banyuranyemo. Roseline yari umugore wanyuranye muri byinshi n'umugabo we, akamukunda uko yari ari, yizera ko bazafatanya bakagera kuri byinshi. Afatanya n'umugabo we muri byose. David akomeza kwinginga Imana ngo imutabarire umugore we ntapfe. Ati, "Yesu we, gira impuhwe, n'ukuri umugore wanjye ntabwo akwiriye gupfa ubu. Ndakwinginze rwose, niwe wenyine mfite. Ndagusezeranya ko ntazongera kumuba kure. Ngiye kwisubiraho mbe umugabo mwiza." Afata telefoni yoherereza pasiteri ubutumwa bugira buti, "Umugore wanjye ari kwa muganga. Ubu tuvugana ari muri iri jansi. Dukeneye amasengesho yanyu." Ubutumwa bugufi bumaze kugenda ariruhutsa. Nshuti bakunzi bacu, naha dusoreje iki gice. Tubararikiye gukurikirana igice gikurikira. Komeze kugubwa neza.